twongeye gushima buri umwe wese ukurikirana ibiganiro byacu binyura kuri Rwanda ITV, binyura kuri Kigali ITV. Shimira buri umwe wese kandi Imana ikomeze ihe umugisha buri umwe wese ukurikirana ibiganiro byacu. Ubu uri kubikurikirana uri hirya y'amahanga, uri mu Rwanda, uri mu Burundi, uri mu Bugande ndetse n'i Burayi. Uyu munsi dufite umutumirwa agiye kuduha bumwe mu buhamya, ubuhamya agiye kuduha ushobora komora buri umwe wese udukurikirana ahahereye hose. Araza kutubwira situasiyo yari arimo, araza kutubwira buri kimwe. Ni ubuhamya ushobora kwigiraho, ni testimony buri muntu wese ashobora kugenderaho akavuga ati uyu muntu naramubonye nawe yari ari muri biriya bintu, nawe nimba uri muri ibyo bihe ushobora kuva muri ibyo bihe bibi, wawe bibwira ko icyabikuramo yenda ari ibiyobyabwenge cyangwa ari ibindi. Araza kutubwira muri make, tuguhaye ikaze, ni karibu. Murakoze. Nitwe Nyabyenda Theoneste, navuga ngo mbere yo kugira ngo tugire ikiganiro kirekire nagira icyo navugaho n'umunyamakuru, ndifuza ko twabona tugasenga ibikorwa byose byakozwe n'Imana, byakozwe n'Imana. Kandi nanone nta kindi kintu twabikesha uretse ndagushima Imana yacu. Uri Imana ikomeye ubanye natwe, ni wowe watuzahuye, ni wowe watugeze aho turi bo ubungubu. Ndagushimiye kuko watubereye Imana, watubereye maso. None nkweretse Mana ubu buhamya tugiye gutanga, tugiye guhereza bene data bazabumva n'abari buga bumve. Twese tuvuga tuwiteka bigira icyo bifasha abandi, kandi bizabukatwe tubinyuremo twabiciyemo. Nubwo Yesu byadukomerekesha ariko bari ngo tubereye maso batuzahuye. Ndagushimira ko tugiye neza mu izina rya Yesu, amen. Hanyuma uko navuze ndashimira abanyamakuru batugezeho bagira ngo batubaze ikijyanye n'ubuhamya cyangwa se ku makuru bagiye babona amwe n'amwe. Nahuye n'ikigeragezo gitaye kitoroshye kugeraho tubyaye ubufasha, tugeze hano i Kigali twagize umugisha, Imana igenda iduha umugisha. Ariko biza kugera hagati umugore, biza kuba ku mugore agenda atanga abana, ageze mu bana batandatu mu mujyi wa Kigali, antanye nabo kurinda yose yarangiye. Yatangiye ndabana n'umugore, kurinda irangiye ari kumwe n'umugore, ariko biza kugera hagati mbana n'abana. Iyo myaka amezi yose ararangira ndi kumwe n'abana, ngira ngo n'amezi ageze mu munani ari njye uri kumwe n'umuryango njyenyine. Ariko numvaga nta mbabazi natanga, kuko byatumye kubw'umubabaro n'agahinda, kubera ko nta n'ubwo twigeze duhura n'ibibazo nk'ibyo twahuye nabyo muri Covid. Noneho byaje kugera hagati umugore, niko byarangiye kugurisha inzu, kuko ngenda umucuruzi rimwe na rimwe nacuruzaga amazu cyangwa se ibibanza. Nagira nagize umugisha Imana ibintungiramo kuva i Rusizi, ariko kazi nakunze gukora nankora n'umurimo w'Imana w'ivugabutumwa, namamaza inkuru y'ibyiza muri Kristo Yesu. Noneho bize kugera hagati, nibwo byarangiye rero tugeze i Kigali, Imana yaratwimuye tuzanye i Kigali. Niho ibibazo byagiye byaba, buriya icyo Imana ivuga cyose biratinda ariko bikaba, biratinda bikaba. Yaje kurangira rero umugore tugeze hano i Kigali, Imana ikomeza kugenda iduha umugisha. Urumva ko ubwo ngubwo nabisa nk'ugarutseho gatoya, ngarutse mu myaka yo hambere. Ariko byageze i Kigali, umugore ambani bamba, mbese birarangira. Noneho nagira icyo mvuga, umugore ntabyumva. Ariko ndashima Imana cyane, mu ncamake ngiye gutangamo mu buhamya, yaje kuza. Urumva Covid yararangiye, imaze kurangira umugore nawe aza kuza, ndangije amezi hagati y'umunani n'arindwi n'igice aza kuza. Amaze kuza nibwo yagiye yazagera mu rugo asaba imbabazi, numva nta mbabazi njye namuha, kubera ko icyo gihe birangiye. Umugore amaze kuza, imyenda amaze kugenda, byamaze birancanga, byarancanze kwakira ubuzima nanyuzemo, ngiye kunyuramo birananira. Satani aza kundasa, andashe ngo nza kujya mu inzoga, mbese numva nanyweye inzoga nk'ukwezi, hagati y'ukwezi n'ukwezi n'igice, mera nk'umuntu kwiyakira birananira.
birananira binanira cyane rwose birananira noneho nabantu nari nizeye ko abantu b'abakristo bakamfashije bose nta n'umuntu umwe nigeze mbona bose barampunga yuri mu kigeragezo cyawe rero nta nshuti baho nta muvandimwe nibera ngenyine n'abana twagumanye nibwo naje kugera hagati mu kwezi kumwe niho nigiriye inama yuko ngomba kongera kwitekereza maze kwitekereza nakuruye umugore atwaye amafaranga twari dufitanye ikindi cya kabiri agiye sinamenye trace ziwe cyangwa se inzira ze yagendeyemo sinazimenye byaje kurangira rero agiye gutyo twicaye n'abana turaganira tuza kwiga inama twenyine turimo nta kindi papa ukoreye imana wongera ugaruke mu murongo w'imana nubwo wagiye nubwo mama yadutaye ariko wowe ntugire gute ntuge muri ibyo ngibyo biramfasha rero byahise bimfasha kuko twahize tukora icyumba cy'amasengesho ubwo nkuko byari binasanzwe abana tugirana ibihe byo gusenga birangira rero twiyubatse tumaze kwiyubaka nibwo umugore haje kugera mu kwezi ngira ngo kwari ukwezi kwa karindwi n'igice turi kujya mu kwa munani noneho niho umugore yagiye yaza twagiye kubona dusoje amasengesho amasengesho twa turimo Imana rero yaduhaye amasengesho y'iminsi itatu muri ayo masengesho niho yaje azamo dusoje ya masengesho aza kugaruka nari nje hano nje kugusaba imbabazi ndamubwira nti rero ntabwo nigeze mwirukana muri uru rugo icyo ni icya mbere wagiye tutavuganye nabi wagiye ndi mukubaka hari ahandi nari ndi kubaka indi nzu noneho rero abana baje kumugara bambwira ko nyuma yabataye nuko byagenda noneho ndafisa kumubaza nti ese ko wagiye nigeze mukubita ko wagiye nigeze mutonganya noneho hanyuma y'ibyo bakundwa bene data inzira y'agakiza irafunganye ibintu byambayeho nahise nibuka ko ari ijambo imana yigeze impereza mbere y'uko ibyo bintu bijya kubaho yampaye ijambo riri muri zaburi ya 86 ku murongo wa 17 mbere yo gukomeza ubuhamya iyi zaburi ya 86 ku murongo wa 17 reka tubanze duharebe ijambo riri muri zaburi ya 86 nahageze ni ijambo riri muri zaburi ya 86 ku murongo waho wa 10 86 ku murongo wa 10 na 17 naravuze ngo unyereke ikimenyetso cy'ibyiza kugira ngo abanyanga nibabireba bamware kuko wite ko ntabaye ukamara umubabo Imana ihabwa icyubahiro byarangiye rero akirangiza kuza nibuka ko iri jambo Uwiteka yari impaye 86:17 noneho nza kubyibuka yuko ari ugusenga Dawidi yasenga agasaba Imana asenga abwira Imana nti noneho unyereka ikimenyetso cy'ibyiza iki kimenyetso cy'ibyiza rero nahise nkuru ubukuntu maze igihe kitari gitoya mfite umuryango ngenyine twara ubyaranye n'umugore noneho biza kugera hagati Imana iza kumugira gute iza kumuzana iri jambo ikintu rya natekereje ukuntu rya Uwiteka yarihaye Dawidi cyangwa se Dawidi yasengeye muri iri jambo nza gusanga ari amasengesho Dawidi yagiye asenga afite umubabaro afite intimba afite ibibazo by'uburyo butandukanye nk'ibyo nawe uhagazemo cyangwa nk'uko nanjye nari mbihagazemo noneho byaje kugera hagati umugore niho yagiye yaza mbwira nti noneho nabonye kuko mu by'ukuri nagukoreye amakosa nakoze amakosa natwaye ibyo kurya byakagombye gutunga abana ndetse n'igihombo twagiye tugeramo igihe wakizanye noneho rero mbabarira ayo makosa yabaye ntazongera kuba cyakoze kugira ngo nakire ko ari imbabazi asabye byarangoye byasibye kugira ngo ahamagare n'ubuyobozi abayobozi batuyoboye hano mu mudugudu wacu no muri uyu mudugudu turimo n'amasibo baraje arasaba imbabazi ashingiye uyu mugabo nubwo
natwo byagenze kuri ya mafaranga akagenda kimyuzi bikagenda ndi mu bantu bagize uruhare muri ibyo bintu ariko sabye imbabazi mbikwiye ku mutima ko bitazongera kuko none aranatubwira niba kujya kubyemere neza ntabwo rwandiko nandike sinye none harabyandika arasinya abana ibintu byatubayeho ntabwo nzongera kubikora rero kugezaho nababareje impamvu wagiye ukora ibyo bintu bigatuma ndetse bikandira n'umutima ubabaye cyane bikanatuma ndetse namwa ninjira mu isoga ntarabyigeze kuva mu bwana bwanjye urabizi nakoreye imana urabizi nakoresheje ibitaramo twagiye dukoresha ibitaramo urabizi uretse ko si nibyo gusa twagiye dufasha n'abandi bantu ku mpande uziko umurimo wanjye ari kubaha imana noneho icyabiguteye none aza kumbwira ngo nagakungu yahuye nako karamushuka karamuyobya abaragiye gutyo bene data imbabazi zavuye imbabazi natanze inshuti zanjye zahite zimvaho bavuga ngo ntabwo twari tuzi ko wayobye bingana gutyo kugira ngo utange imbabazi ube umugore imbabazi twebwe nk'abantu b'abagabo rwose ko hari umugore imbabazi rwose waratubabaje twese tunatandukana n'inshuti zose ariko ndagira ngo mubwire ngo Yesu ni inshuti zakuvaho muragumana ni imiryango yakuvaho muragumana kugezaho nahamagariye n'umuryango wabo umugore mbabwira ikibazo cyabayeho nabo bavuga ngo ni ukuvuga ngo bahita banyanga kubera ko icyo kintu cyabayeho umugore kuba yasohotse mu rugo akadutana n'abana bahamagaye kwa mabukwe ngo baze bamfashe bahamagaye umukobwa wabo bamutwunge baranga iyo uri mu kigeragezo iyo ugeze mu kigeragezo ari umuryango uvukamo barakwanga ari n'imiryango ushatsemo nayo irakwanga ariko icyo nabwira abantu mbabwira nti Yesu ntashobora kukwanga Yesu ashimwe Yesu ntashobora gukwanga abantu bakwanga Yesu ntashobora gukwanga aba umuryango wakwanga Yesu ntakuvaho ndagira ngo ngubwire ngo nditewe wa wundi mushya wa wundi waruzi imbere nitewe w'umuvuga butumuzi wamamaje inkuru y'ibyiza nitewe muzi uri kuvuga ibingibi nitewe n'ukuvuga ngo ningetewe wa wundi usenga senze usenga wubaha imana ni uri gutanga ubuhamya bw'ibyamubayeho ningetewe rero uri kuvuga ibintu ndagira ngo nkubwire ngo uyu mwanya umugore wanjye aranyubaha nasabye imbabazi aca bugufi urusengero aho nsengera hano urusengero kuri ADPR Karama ndi umukristo ndi umunyamasengesho nubaha imana nubaha n'abantu b'imana ariko cyane cyane nsenga imana numva yuko ntuje nuzuye umwuka wera mpamanyije n'imana ndagira ngo mbabwire ngo rero Yesu ni umwami yampinduye mushya yampinduye mushya hari indirimbo ngira ivuga ngo yanguye kure aho injyana ni ari niho heza yanguye kure cyane yanguye kure kure cyane rwose ariko aho uri kunjyana ni heza sifa kwa Bwana ndagira ngo mbabwire ngo rero nimukomere dukomezanye nawe byabayeho kuko byambayeho izere ko Yesu yamugarura agasubira mu buzima mu buzima wizere yuko uko yangiriye neza icyo gihe agahinda nari mfite Yesu ntiyandetse agahinda nari mfite n'umubabaro nari mfite wizere ko nawe ubwawe Yesu yakugirira neza ntaho itageze umuntu ntaho itavana umuntu wizere ko na nyuma y'ubuzima Yesu aracyari ku ngoma aracyakora kandi icyo ngira ngo kugubwire ni iki ngiye cy'inshuti y'Imana kugira kure siko gupfa haracyariho ibyiringiro ko n'igiti cyatemwa kizongera gushibuka rero icyo nshaka kuvuga ni iki ngiki nashaka kuvuga ni iki ni ukubwira ngo rero yaje aricaye ari mu rugo aratuje ndavuga mu rugo akumva twaganira mu rugo kamenya ko ari njye uri kuvuga ariko mbere siko byari bimeze iyo Satani yateye urugo umugore akora ibye akagenda mu bye n'umugabo nawe agakora ibye ariko ndashimye Imana yuko uyu munsi turi kuvugana mfite ishimwe mu mutima uyu munsi turi kuvugana mfite amahoro mu mutima nibyo byo mwisi byabura ariko Yesu ni umwami ari muri twebwe azabirema azarema ibindi byagiye byo ibyagiye ni byinshi ntabwo nabisobanura ahangaha ngo birangire byagiye ni byinshi ibyo yatwaye ni byinshi ibyo Satani yatwaye si wowe bitwaye ibyo Satani yaturiganyije ni byinshi kuko nari maze kugurisha inzu sorry nari maze kugurisha inzu ya nzu maze kugurisha nari ndi kubaka n'indi ariko byarangiye amafaranga ubwo ibyo nyine byo bizaza mu kindi kiganiro cy'ubutaha ariko nagira ngo mubwire ngo nuko byagenze
ariko ubu ngubu turuzi uyu mwuka wera w'Imana turasenga turafashijwe umunyamakuru rero no kumuko bihagaze no kuwiteka yagiye abigenza mu rugo wabona urabona ko hakenkemutse mu rugo ni hazima ni mbese turashiri shushu na sheri nuko bihagaze abana baraseka na mina na mina cyane urakoze cyane twatukumwe na Theo ariko ni kindi gice cy'ambere cy'ubuhamya testimony urukumva aho yavuye urukumva aho ageze daimoni irariganya daimoni ni byinshi cyane itwambura ariko umuti abeshi bakuvaho ba ishuti zakuvaho amafaranga yakuvaho nuko ishuti ari Yesu ariko ngira n'amahirwe yo kubwira buri mwese udukurikiye aho uri hose senga hakiri kare ibigusengesha bitari byaza gana urusengero gana Imana atari uko waburaye atari uko wagize tugane gusenga tujyanye n'amashimwe icyo nicyo kintu ushaka kubwira buri mwese akeshi dusanga keshi cyane tugana gusenga ariko tujyanye raporo ibyandikwa iby'Imana irasubiza ariko twibuke no gushima tugane gushima reka mu mukanya tujye kwinjira mu gace no ku muhanzi wo munsi ese muri kwibaza ngo ninde turaba turi kumwe nawe.